Kubwira Kiyovu ngo bashatse bajya kureba ko twakinishije abakinnyi barenga. Oya. Asmani ni itsinda ry'abakinnyi. Ubwo harimo Buriya bangahe? Buriya Asmani ntabwo ari we wenyine. Asmani niwe murimo murabona, ariko ari mu itsinda ry'abakinnyi. Asmani ni a free kick taker, uwo ni umukinnyi umwe, uwo ni Asmani utera kure. Hari Asmani utsindisha ikirenge Ubwo ni uwa kabiri. cy'iburyo, uwo ni umwe, uwo ni undi. Hakaza Asmani utsindisha ikirenge cy'ibumoso. Uwa gatatu. Hakahita haza Asmani noneho utsindisha umutwe. Bane. Uwa kane. Rayon Sport mu kibuga Urebye yakinishije amakipe. abakinnyi 14. Ubwo Kiyovu ifite uburenganzira bwo gutangira Mwige kwandikira- gutanga ikirego muri Rwanda Rwanda Premier. Premier League kubera ko Rayon Sport yakinishije abakinnyi barenga. Ni itsinda ry'abakinnyi, iri ni itsinda ry'abakinnyi. Ariko ndagira ngo Wasiri, ndagira ngo muri bwa bugeni bwawe ushaka akazina bereze umuntu bita Ndikumana. Ndikumana ni Ndikumana nyine. Just like that. Nimushake mwebwe, nimuzajya mujya kumwandika, mujye mwandika ngo Asman 4. Ni ba Asmani bane, kuko muba muri kumupfobya. Uriya ntabwo ari Asmani gusa, ni quatre Asman. C'est le quatre Asman, ni abasmani bane: utsindisha umutwe, utsinda kufra, utsindisha akaguru k'indyo n'akaguru k'ibumoso. Ni abo bane. Hanyuma ariko ndagira ngo natubwire kuri mukeba wawe uyu munsi yasezerewe muri CECAFA Kagame Cup. Ugeze hano mu kanya muravuga ngo niyo mwapanga abakozi b'ikipe ya Rayon Sport ngo noneho batsinda APR, ibyo bintu wabisubiramo? Gusezererwa nicyo kintu cyari cyitezwe, kubera ko hari igihe tubwira abantu rimwe na rimwe bakajya bagira ngo turi gutera urwenya, sibyo? Iyo nicaye hano ndimo ndabaganiriza, nibiba byiza bajye bashyira bashaka umukozi ku biro byabo uzajya wumva ibiganiro byakozwe na Wasiri kugira ngo bamenye uburyo ikipe yubakwa, sibyo? Rayon Sport ijya kubaka ikipe yakoze igishushanyo mbonera cy'abakinnyi 11 b'abazungu bagomba gusinya. Abakinnyi bakiza, harimo umuntu wareba agatamba akabona si umukinnyi uzi umupira, akakubwira ati: "Kuri Tambwe mwarahiye." Ariko uko iminsi irimo iragenda iza, Tambwe ni Tambwe. Uyu munsi yatanze assist, match ya Vipers yatsinze igitego. Ndakumenyesha ko no kuri match ya Singida azatsinda ikindi gitego, bikubwiye mbere amasaha 24 mbere. So naricaye rero muri mercato, abantu ndababwira nti: "Ariko murimo murashya, murimo murashya." Twebwe turimo turagura abakinnyi bashaka gukina umupira. Mujye mutandukanya ibintu bibiri, mujye mutandukanya ibintu bibiri. Hari abakinnyi bafite intego zo gukina umupira w'amaguru, ariko mu gihe wowe uzajya ku isoko ukagura abarimo barareka umupira w'amaguru, n'ibiri ugomba kubona. Wasiri yaguze abana bato nka Baraguha. Reka dusubire inyuma gato, reka dusubire inyuma gato kugira ngo ikintu mucyumve neza, ikintu kugira ngo mucyumve neza. Reka dusubire inyuma gato. Ikipe ya Rayon Sport yagiye ku isoko izana umukinnyi witwa Asman. Asman ni umukinnyi w'imyaka 23, irimo iruzura, sibyo? Yagiye i Burayi, ubuzima busa naho butakunze neza, agarutse kurelansa carrière kugira ngo asubire i Burayi yakinaga. Rayon Sport yatakirwa na Fall Ngagne ufite ikibazo cy'imvune, sibyo? Yavuye i Burayi ku myaka ye mitoya, afite aim yo kongera gusubira aho ngaho i Burayi. Iki kintu cyumve neza. Nawe wowe ugiye ku isoko, sibyo? Ufashe umukinnyi urimo urareka umupira, ahubwo n'aho ngaho yari ari bamuretse kuko babona imyaka yariho imusiga. Igitego se mwashaka kuvuga? Niwe ndimo ndavuga, yes, of course, unyumvishe neza. Aguze na Memel Dao ariko. Yego, uguze Memel Dao, ni byiza, ariko se seki Memel? Memel ninde? Ukina ate? Ukora iki? Aje gufitinga mu biki? Ni ikosa rikomeye cyane kujya ku isoko udafite igishushanyo mbonera uri gukoreraho. Twebwe twagiye tuvuga ngo ku isoko tugiye gushakayo 11 b'abazungu, sibyo? Icya mbere tugiye gushaka, tugiye kureba umukinnyi ufite imyumvire imeze gutya na gutya, w'imyaka ingana gutya na gutya, n'uyirengeje uri buze kwiyongeramo araba ari ku rwego rumeze gutya na gutya. Turaba twamwitegereje, tuzi icyo ari buze kuduhereza, tuzi n'iminota tuzajya tumukinisha twebwe mu ikipe yacu, sibyo? Noneho wowe uragiye, ariko n'uriya yaba umukinnyi, ariko n'uriya yaba umukinnyi, ariko n'uriya yaba umukinnyi. Bajya gushaka 10 b'abavetera. Ubisubije neza rwose, niho naganaga. Twebwe turimo turashaka 11 b'abazungu, wowe mu ikipe yawe urimo uruzuzamo abarimo barareka umupira. Uri kumva icyo kintu? 11 ni abazungu, indi ni 11 y'abasheshe akanguhe. Ariko wasirimba ikipe yaguze yakwambuye intwaro eshatu, Bugingo Hakim ufite inama urenga na Haji. Ntabwo navuga ngo yarazinyambuye, ahubwo njye naraziyambuye. Ni abakinnyi beza, sibyo? Ariko twari tubanye igihe amasezerano yabo yari arangiye, twagakwiye kuba twarabongereye amasezerano. Ariko iyo ugiye kongerera umukinnyi amasezerano, urabanza ukareba ngo yampaye iki mu gihe twabanye, namubuzeho iki, ibi namubuzeho nabibona kuri nde? Iyo ubuze igisubizo muri ibyo bintu byose.